noneho bansanga ku muryango w'iduka nyine barambaga umubiri wose nk'uko muri ginwa muri bugende mubibona bitandukanye barantemagura umubiri wose bagera nubwo bancahura pampegisi ndumva maze hafi imyaka ingahe arizo nkoresha n'ubu nizo nkoresha nibwo buzima bwanjye abandi baterankunga ngenda nambarira ubusa kugira ngo babone ko babasha kumfasha pampegisi koko mba nyibabaye akabaho nabo ngombye kwambarira ubusa twongeye kubaha ikaze inshuti bakunze mu Mavu TV online mbese ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mwese mwakomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye dukomeza gushimira cyane mu mwese mukomeje kudukurikira gatanu kuri gatanu dushyiraho inkuru tukabona ko mwayirebye ni byiza kuko biduha imbaraga zo gukora no kubashakira andi makuru atandukanye nk'uko rero dukunze kubibabwira twebwe twibanda cyane cyane ku gukora ubuvugizi bw'abantu ndetse no gushakira icyatuma umuryango nyarwanda ubaho neza kurushaho ni byiza rero ko niba dukoze inkuru kumva hari icyo wayikoraho kumva hari ubufasha watanga nabyo biba byiza iyo ubikoze kandi tukubera intumwa nziza ntacyo bitwaye ndetse no kuba wakwigera ko twavuganye nabyo tubihamo abantu uburenganzira kuri inshuro rero tujye kuganira n'umusore aratwibwira hanyuma tuganire ni ku nkuru y'akababaro cyane niyo nzima ramazani niyo tujye kuganira afite ikibazo bamuciye bamukase ku gitsina n'abantu ari buze kutubwira impamvu y'ukuntu byagenze story yose nagira ngo atangira twibwira no dutangire no kutuha ubuhamya bw'ibyamubayeho watangira kwibwira bakwicuma Mavu TV online murakoze mazina yanjye nitwa niyo mukiza ramazani abantu hano mu karere ka Nyarugenge mu mudugudu w'intwari murenge wa Rwezamenyo ya mbere mudugudu nawo wa Rwezamenyo mu mudugudu w'indatwa amateka yanjye rero nkuko mubyumva nagara amateka none ahubwo ni amateka amaze igihe cyane y'inkuru ibabaje yambayeho inkuru ibabaje yambayeho nari umucuruzi noneho mu bucuruzi bwanjye nza gushinga iduka nageze inaha intambara ikirangira noneho uko intambara yamaraga kurangira rero ndaza nshinga kiyosiki n'ahangaha maze gushinga kiyosiki n'ahangaha nibwo abagore bamubazaga kujya kwica umwana w'umukobwa wa mwana bajyaga kwica ahungira iwanjye mu iduka nari ntarakinga ngo nahe mu gihe cyo kujya kurokora wa mwana w'umukobwa kwa bamwicaga twe duhuje idini mbabujije kumwica abagore baragenda bazana ibyuma babyambareho jiribabu bansanga kuri wa muryango wanjye w'iduka ibyo bari gukorera wa mwana nababujije kwica bari njyewe babikorera noneho bansanga ku muryango w'iduka nyine barambaga umubiri wose nk'uko muri ginwa muri bugende mubibona bitandukanye barantemagura umubiri wose bagera nubwo bancahura kunshahura rero naje gukurizamo uburwayi bukomeye cyane nk'uko muraza kugenda mubibona bitandukanye ku mapuro ndetse z'abaganga bakomeye ku buryo na n'ubu bamaze kumbwira ko nta gukira kwanjye mfite ariko nkakomeza nkasenga Imana yo mu ijuru ko ariyo yonyine ifite kuba yankiza ko icyananiye abana b'abana Imana cyo irakigerageza kandi niyo bibaye ngombwa kuva mu mubiri burya n'igihe igeno iba yarakugeneye cyo kugira ngo ikwisubize ubuzima bwanjye rero ko nyuma yo gutemagurwa n'abagore umugore umwe yaje gufatwa ashyikirizwa ubutabera arafungwa aranaburana icyaha kiramuhamara anacyemera arakatirwa mu gihe cyo gukatirwa kubera ko umugabo yari umuntu ukomeye aza kumuha ubufasha bwo guhunga igihugu ahunga igihugu leta ikajya imushaka nagera nko kuri aho yari afungiye ndetse nabo bakambwira nabi noneho njyewe mboje kubona ko ubuzima bubaye ikibazo nibwo nazaga kwegera inkiko zikomeye ndetse ngera mbigeza no ku mukuru w'igihugu maze kubigeza ku mukuru w'igihugu rero nabo babonye ko byari ibintu bikomeye babanza kuba mu bufasha bwo kugira ngo abaganga bakomeze kunkurikirana mu bijyanye no kwivuza nuko uburwayi CHUK ikabaza gutangaza ko batabasha kumvura nibwo bamaga icyangombwa cya mbere cyo kunjyana kuvuga ko batabasha kumvura
nibwo nabasaga kwabwa ko nanjye nta bufasha mfite kuko iduka ryanjye yari maze kwahombera n'amafaranga nyine nari nacuruje abahabara babo bagore baje mu iduka barayatwara nibisigaye manza kubiza guhomba bitewe nuko natakaje ubuzima bukomeye ubwo rero ubuzima bwanjye koko bwamaze kuba inzitane aho nari ndwariye mu bitaro bya Kigali CHK hakaba hari umukobwa nawe wari urwaje umwana warwaye impyiko zose zaraboze aza kumva inkuru yanjye tuyiganira nk'abarwa nk'abo nk'umurwaza wari urwaje umwana nawe urembye noneho wa mwana aza kuduhamagarira umunyamakuru wo kuzubarirashe umunyamakuru wo kuzubarirashe aradusura CHK amaze kudusura CHK nibwo yabonaga ko inkuru yanjye ibabaje cyane koko kuko buri wese yarambonaga kariyeri akagira agahinda ahita dusohora ku binyamakuru bisohoka ku isi ndetse n'aha mu gihugu cyacu cya kinyamakuru rero ntago cyapfuye ubusa umuhanzi Jason Derulo nimba yarakiboneye iwabo ubwo yazaga muri Guma Guma kinjije musi nibwo baje kudusura buke bwaho muri Kigali CHK nari ndembeye noneho umuhanzi aje kudusura rero azana amafoto muri telefone ye twari abantu babiri yaraje gutera inkunga harimo umwana bitaga Jessica w'umukobwa avukanye mutima yabanye n'ibihaha hamwe nanjye asanga Jessica yaramaze icyumweru apfuye sanze Jessica amaze icyumweru apfuye nawe byaramubabaje angeraho nanjye turavugana nuko ntabashije kuvugana nawe ururimi kuko ikirimi cyanjye ni ikinyarwanda cyonyine mbasha kumenya nuko avugana n'abaganga rero nibwo umuyobozi w'ibitaro wari uriho icyo gihe yambwiraga ko hari umuhanzi wanyinshyuriye kugira ngo banjyane hanze nuko igihe kiragera baza kumpanga kujya hanze muri Canada ngenda hanze muri Canada ngeze muri Canada bareba uko nyine bagenda nteragurwa biriya byuma basanga impyiko zarangiritse basanze impyiko zarangiritse abasha kungurira izindi mpyiko z'abantu amaze kuzingurira bazinshyiramo barandoda ubwo ngaruka mu Rwanda ariko ngomeza kurwarira mu kigo cya Kigali CHK noneho za mpyiko mu gihe gitoya zaje kwanga ubuzima zirongera zirabyimba umuriro wanjye ukajya ukandika hariho hose ndabyimbagana biba ngombwa ko nongera gushakirwa ubufasha bw'ubutabazi bwihuse kugira ngo barebe ikindi bankorera nuko bufasha burongera busa kuba ikibazo cyo kubura ndongera mera nk'umuntu mbega nago navuga ngo tuba tugiyeyo wenda nko gutura ikibazo ahubwo tuba tugiye nko kugira ngo tuba tumeze nk'abiyahura nibwo nahitaga mva mu bitaro bya Kigali CHK njya kwa perezida we mu rugo mu Kiyovu hariya mageze ko nahuye n'ishaba nago nahuye n'umwakumura abajepige bari kumbaza amateka yanjye imodoka ubwo yarizanye umukobwa wa perezida wa Repubulika adusangaho ndi kugana n'abajepe hari ya mu Kiyovu kuri Saint Michel nuko bambaza ikingenza yo mbereka urupapuro ndibuze kweka ko ari ikibazo cy'abantu bantemaguye none nkaba narabuze ubufasha bwo kwivuza nkaba nari ngiye kugira ngo ndebe ko n'umukuru w'igihugu arebe iby'abanyarwanda kazi bo mu gihugu cye bankoreye kugira ngo nawe arebe ko hari ubufasha yantera nuko ntago byatinze aho baba baramfashe bambaza uko CHK mvurwa baramfata banshyira muri ziriya modoka umukuru w'igihugu agendamo baranzana banshyira CHK babaza abaganga uko ngomba gukurikiranwa ko mvurwa abaganga barabasobanurira abaganga banamvuraga nabi nabo biba ngombwa ko babagira uko babakuraho noneho barangije ubuzima bwanjye babushinga umuyobozi w'ibitaro Hategekimana Theobald ngira ngo nubwo urabaza kubona kuri izo transferi mvuye gushaka ko ariwe wazinumijeho kugira ngo bongere barebe icyo bamfasha bitewe n'uko ngomeje kujojoba cyane bikomeye nuko mu gihe cyo kuva kwa perezida rero ngarutse CHK nibwo izuba rirashe oya imiseke utambitse nawe waje kunsura CHK nawo turaganira nkorera video nibwo sinzi nimba ariho madame perezida yabimenyeye nawe aza kunsura mu bitaro bya Kigali CHK ari kansura ndembye cyane nuko nawe abayobozi bavuga yuko nawe yanyishyuriye kunjyana mu Buhinde
nuko baza kunjyana mu Buhinde bangurira impyiko za plastiki impyiko imwe niyo yanshyiriyemo ya plastike bo bakaba ariyo nkoresha pampegisi ndumva maze hafi imyaka ingahe arizo nkoresha n'ubu nizo nkoresha nibwo buzima bwanjye ubwo rero nakomeje ndatakamba none habaganga baravuga ati ikibanze sashika nibibara ko nta kintu tugufasha tuzakweza no mu bitaro bya Kigali Kanombe n'abasirikare bazagerageza bitaro bya Kigali Kanombe naho njyanjyayo bakagerageza ibyo bashoboye ibyo badashoboye nyine nabo bakambwira ko ari gushakirwa ubufasha nkazasubizwa kuvurirwa hanze ubwo rero ibi byose kubera mba ndi nta muvandimwe ngira bikantera gahinda bikantera kumva yuko mbega nihebye ariko kubera Imana n'abaterankunga bakomeza kunyumva no kumbona ku binyamakuru bitandukanye no ku mateleviziyo atandukanye bagakomeza bakanyihanganisha bakambwira ko tikugera kure siko gupfa noneho nko mu gihe hari ikintu kikomeza kumbabaza akabaho n'abavandimwe bo muri abo basiramu bangiriye nabi nabo bakomeje kujya bangira nabi ubwo nazaga kuba ndi mu bitaro bya Kigali Kanombe bya gisirikare bakaza kunyandikira imiti kuko n'ibitaro byacu imiti ikomeye nta yibirimo inageramo wageramo ati imiti nayo dufite bikaba ngombwa kujya kwigurira hanze wajya kwigurira hanze rero ugasanga ya miti irahenze cyane None ubwo nari mfite ubufasha bigera nko ku 10,000 imiti baduciye 10,000 bigera kuri 30 nza kwegera abavandimwe banjye bo kumfasha mbayatara siferi ivuye I Kanombe maze kuyibaha akaba hari umugabo wa imwe ni wabo uwo mugore aza kumbwira ati ariko Ramazani ni karame ati ko njya numva uriya mugore ngo ibintu yakoze kuko niko bimeze niko bimeze nazibona ya gusohoka ku binyamakuru ikibazo atari ko kimeze nkimara kumubwira gutya arambwira ati ngwino unyereke ngenda ndabimwereka nk'umuvandimwe wanjye maze kubimwereka ngo banere inkunga barushaho kunonekera umutima ndetse no kunkomeretsa bikomeye ubwo bahitaga bavuga yuko ikijambo bose bansubiza barambwira ngo urakanga ngo baguteye bwuma ngo ubuse ngo nta bantu ujye ubona muri Jenoside bakusa amashoka imitwe igateberamo nuko icyo ngicyo nicyo abavandimwe banjye nko mu kugira ngo bantere inkunga ngayo magambo bakomeza kumbwira akomeye noneho ntibanabashije no kugira ngo babashe kuma za ordinance zanjye nibura ngo wenda n'umukristo nkawe nk'uko uri umuntu ugenda udukorera ubuvugizi ushobora kugenda nakwereka nk'ordinance ukawankorera ubwo buvugizi cyangwa se nawe waba ufite uko umeze kuko ibyangombwa byose ubu bireba n'amaso yawe ukawa wenda wavuga uti nange reka nkore nk'umuntu wakoze ubutabazi bane ububasha bw'umuti wenda tutararenga aho ngaho Ramaza umuntu wakubwiye gutyo ni nde wari ubyeretse ufite uburyo umuntu ashobora kumubonaho ubona nomero zaba mfite ariko nshobora kugenda nkanabakwereka kuko n'abapolisi ku Muragrete barabimenye bamaze kubimenya bavuga ko mugabo bagombye kuba banamufite nawe agashyikirizwa ubutabera kuko nabona abantu bagiye bakomeza kunkorera iyicara ubuzo ritandukanye mu gihe cyo kumbwira ngo mu gitondo uze kuza tukugurira umuti mu gitondo ngo ndagiye ngo ngiye gufata umuti abavandimwe bajya banzanira agakoma hano nuko baraza bari kureba barambwira ati ese ko muri kunda babaze ese ko muje kunsura muri kurira ntago ndageze igihe cyo gupfa ndacyarwaye ndababara ariko mwirira ati ntago ari ukurira ati nuko tubonye ibintu kandi nta muntu utazi ikibazo cyawe ku isi yose ari amasonde wabanye nayo turayazi na utazi ikibazo cyakubayeho ati ariko tubibonye amafoto ko mu bagiye bakwandika kuri YouTube bavuga yuko ngo hari abantu ngo bitiramo ngo basaba ubufasha bw'inyongera ngo bavuga ngo afite ubumuga ngo yego ngo basanga dufite ubumuga ngo ariko ubumuga dufite ngo butagara ngo butasaba ngo ubufasha ngo genda nsaba ubwo ni pampegisi bagira ngo nyine bafunge ko pampegisi yo nari maze kumenywa n'abantu bose haba bano bacuruza mu mujyi Nyarugenge haba bikorera ku giti cyabo n'imfite abaterankunga kuko pampegisi yo sinaboraga kubura nk'IPS imwe cyangwa ebyiri ku munsi ariko yo nabashije kuva hano na
nagiye kuko hano ntago abantu bahazi kuburyo bajya baza kunsura ubwo no kugenda rero nabyo bikanyongerera ikindi kibazo zampyeka akabageze itagangaye nkarara ku muhanda cyangwa se nkarara he usibye ku mujyi wa Kigali wabimenye ukaza komikarita kugira ngo ijye imfasha ubwo nkegera nk'abapolisi nkabwira aho mvuye bakabasha nko kubwira abashoferi bakanshyira mu modoka ubwo nubwo buryo leta ikomeje kugenda imfashamo navuga ko ufasha imfashamo ari ubwo kubona amapasiporo kuko imodoka zo ntago nishyura ariko ubundi buzima bwo habo mu kwivuza nk'uko ubona mvuye no kushaka izindi transferi kwivuza bwo bibakomeje kuba ikibazo gikomeye ariko gusa nkasanga Imana yo mu ijuru ubwo rero no mu buvugizi nagusaba no kugira ngo buri wese wogira n'umutima wo kumfasha cyangwa se kugira gute uribuze kuba wanagaragaza n'amanumero yanjye atandukanye ku mpapuro zitandukanye nibura akazajya abasha no kuza kureba aho ubuyobozi bwaje ibyo byose ni ibintu byagiye bigera ku mutima wanjye bigafatanya n'agahinda k'ubuzima ariko nkakomeza kumva ko mbabaye ariko abavandimwe namwe abanyamakuru bo nk'uko mutandukanye mugakomeza kumva hafi cyane kandi nkanabishimira ikindi kintu urebuze kugaragariza isi yose ntago nzi gusoma ariko ibindi ngire ngo uraza kugenda ubireba ku mapuro uraza kugenda ubifotora kugira ngo ujye ubigaragariza amahanga ndetse n'isi yose kugira ngo bumve nuko ufashatse ko mu bufasha atakumva ko afasha umuntu muzima ahaga afasha umuntu koko uhuye n'akababaro gakomeye kandi nzira kurenganura umwana w'umuntu ntari nazi kuko wabicaga sinari muzi usibye kwa mwiciraga ku iduka ryanjye usibye ko nazize umutima wa kimuntu wo kumva yuko turi no mu gisibo kandi ari ikizira kugira ngo wumve ko umuvandimwe wawe agiye gukora ikintu kibi kandi yitwa ngo ari mu gisibo hanyuma akaba ari njyewe bicica rubozo bakanyica urw'agashinyaguro mbega nanjye bikaba byarandenze ndetse n'abayobozi bamwe bagiye bambona byarabarenze cyane ni ikintu gikomeye cyane mbega wavuze ko ngo abakukoreye iryo yicarubozo baburanye ndaza nkwereke nk'imanza bagiye baburaniraho kuva igihe nagiye mburanira uwo witwa Mutesiza Mudike rwose cyagenda kimufata akemera icyaha ariko bakamuza icyo yabikoreye hamwe agaceceka ahandi ntagire icyo avuga ejo bundi aho bamukuriye Mozambique nabwo agejejwe imbere y'ubutabera kuko mburanirwa n'amaje noneho ubwo yemereye ubutabera ko ngo yankubise icyuma kimwe cyonyine butebera ramaze se nimba aramukubise icyuma kimwe ibindi yabikorewe nande ubwo agera ubwo avuga ati ni mukuru we wabimukubise niko yaragabwe ameze ngo no gusharwa nashawe na mukuru wanjye nimba yaba nawe yaraharinze ko na mukuru wanjye mfite inahangaha nimba ya awe abamuzi ko bafatanyije nawe akaba yamufata bakazashyirwa imbere y'ubutabera bose bakabihanirwa kimwe kandi nkakomeza kubansaba umukuru w'igihugu ko narenganurwa kuko niwe ntura gahinda k'ibibazo byanjye nta wundi wenda reka tugaruke ku kuba warashahuwe ingaruka byakugizeho n'izihe ingaruka ndaza kukwereka igihe bansangiyemo kanseri yo mu maraso n'ubu ni butaro njyayo gufata imiti ya kanseri izindi ngaruka nyine urumva iyo na leta y'u Rwanda isohoye ibi bipapuro by'ubumuga bwa burundu urumva ubumuga bwa burundu nyine n'ubwa burundu ntacyo buteze kwimarira nta gukira nyine no gutegereza gupfa bari bangahe bari abagore babiri hari uwakuye Mozambique hari n'uwundi ugishakishwa bita Kabibi utarabonerwa aho yahungiye hanyuma ubundi nta bavandimwe ugira mu bawe mu bana oya nta uko mbona n'aha ngaha mbaho njyenyine gutya nkabaho nyine ntesetse gutya nabo mfite akabaraga nyine nkafata ukuntu aba ntayo PS ya pampisi mfite nkajya mu mujyi kuyisaba abavandimwe bazi ikibazo cyanjye n'abandi baterankunga ngenda nambarira ubusa kugira ngo babone ko babasha kumfasha pampigisi koko mba nyibabaye akabaho nabo ngombye kwambarira ubusa kugira ngo bayigwe ntabwo bapfa kubyizera kuki batabyizera ubungubu barabyize ubungubu noneho barabyizeye bitewe nuko
yuko n'amateleviziyo na za TV zakoje kunsura zikajya zigaragaza ubuvugizi bwanjye. Hanyuma wenda tugana ku musozo w'iki kiganiro tugiranye, biranumvikana koko ni uburyo bubabaye igihe kishize ni kinini. Ngira ngo byabaye mu mwaka wa ryari? 2011 nibwo natemaguhe. Nibwo watemaguhe 2011? Hanyuma ubufasha bwo kwivuza buhawe ryari? Ubufasha bwo kwivuza ntabwo nzi gusoma, kuko ntabwo nagize amahirwe yo kwiga. Naje guterwa inkunga na Jason Daruro ubwo gumaguma zazitangiye, kuko niwe wakoranye na King James indirimbo uriya wanteye inkunga yo kujya muri Canada. Jason Daruro. Muri Canada mvuyeyo namaze umwaka birongeraza mpyiko zanga ubuzima, nibwo nanone nongeraga nsubira kwa perezida we mu rugo. Nibwo madamu perezida yandikiraga yoherezaga abana bo mu Mbuto Foundation, ndetse abaha n'imipira y'Imbuto Foundation barayinzanira. Usibye ko baje kubyiba nyine byose hano, naje kurari Kanombe hano baransa buri munsi n'uku nguku. Nubwo bufasha abantu bama abantu natambuka naraye nko kwa muganga ngasanga nk'akantu bagatwaye nataka nyine, abantu bakavuga ati ngo ni njye wiyibisha, nabyo bikakomeza kuntera agahinda cyane. Ariko nkavuga ni nago nagira agahinda k'umutima ngo ngiye n'agahinda k'ibintu, n'igihe Imana izashakira n'ibindi zizagenda ibikora gahoro gahoro, nk'uko mukomeza kugenda mungaragariza igihugu cyose ko ubufasha nkeneye bwa mbere ari ubwo kubona aho kuba. Nta babyeyi bufite? Oya. Nta muvandimwe n'umwe? Oya. Nukuvuga ngo papa wanje namushyinguye intambara irangiye, mama we ntago munsi. Yego. Nawe andi bana mwavukanye mu nda? Ubashobora kuba bahara, ariko nyine namenye ubwenge ndereka kwa nyogokuru mu Ruhengeri aho mama yanjye yavukaga. Nyine ubwo nari naravuye mu Ruhengeri nza gucururiza hano i Kigali aho bantemaguriye. Hanyuma ntabwo wari wagashatse n'umugore? Oya, ndi umwana nagorebye imyaka yanjye ndo muri 90.